Wese urinde man. Usanga no kumenya iwacu, njye mpite nkuhekeye iwabo. Tugende mwana. Urinde wa babi, tugende. Urinde man, urinde man. Mbese utangiye Urinde man, urinde man. Utangiye kumenyera. Urinde man, urinde, urinde. Utangiye kumenyera. Urinde. Nyine utangiye kumenyera. Urinde wa Utangiye kumenyera. Urinde. Utangiye kumenyera. Wa babi, urinde man, yeah. Tugende mwana. Wewe se. Cyangwa tugende, njye kukugurira icupa. Uri muri gataka. Ngende kugurira icupa nyine, ngende kukugurira icupa. Icupa se, ariko cyangwa hariyo cya gikorwa kimwe. Tugende, abakobwa barahize. Tugenda nyine. Mbere igitomati baba. Tugende, ariko tugende kukugurira icupa kandi we tuzajya nesura urumva kireba ngo tugende, tugende. Uri rugamba se? Tugende nyine. Nyine uri rugamba. Nyine tugende. Ubu bagiye bahita urugamba, rugamba. Aho tugende cyane wisekeshwa, wagira ngo cyarasaze. Tugende, tugende kamuhoro. Uyu ndamugezaho tujya ngo utambeshye cyangwa tugende. Aya aho yagenda imbotabota se ko zaciwe ziracyabaho? Wagenda se? Ariko umva nyine gutereza icyo riba, umva gutereza. Aho ni resitora. Umva gutereza icyo. Iyo ni resitora. Umva. Iyi ni resitora nyine mujyamo muri byo po bya akuze kuri mu muhanda wanjye gusa. Umugore wawe wabibonye ko Umugore wanjye. Niba umugore wawe akubonye uri gukora ibyo bintu, yagufata ngo Umugore wanjye. Zamuhamagara mubwira. Umugore Bwira. Wanjye. Jya muhamagara mubwira se. Ntabwo yahamagara. Mubwira, muhamagara mubwira. Wamuhamagara se ubonye? Reka adahita guca ishenga. Iwanjye se zibaye. Waba uri sini iwawe ni uguze urugendo rwo kugira ngo ugereyo. Haguruka shaka ukagera nukagera utesha umutwe wawe usibira ukuntu wagira ngo njye nawe hari ikintu dupfana mwana. Upfana iki? Ubona njye nawe ndikwana igenda imbere. Uregura se? Ngende kwa kigenda. Ureguye ndetse. Sade kwa kigenda. Ureguye ndetse. Ndikwa kigenda ba. Ndikwa kigenda. Ngende kwa kigenda. Ndikwa kigenda cyangwa kigenda. Rega umunyenga. Ndikwa kigenda. Yo. Amana je naha. Yesu tugere niba utabishaka ndikuri. Mugamana rero. Urya kabenzi. Mugamana. Urya kabenzi. Oya, mugamana. Nyine urya kabenzi. Murega tetari. Urya kabenzi se? Oh, kararisa. Genda ngura akabenzi. Kararisa. Genda ngura akabenzi. Umva man, subiza kwa cya cyana man, cyara. Ah, se. Ah, akurora na ruvuga. Aho uguze ko ibyo bintu umugore wacu abyumvishe mwabibona wa. Umva nyine gutereza. Ubona akabyumva na hagarara nyine muri resitora uhagaze. Umva zimbagara. Sesa abantu basuku. Uri buze kuba kumvuna we man. Umva man, umva Uri man. kumvuna man. Gabanya, gabanya iki. Sha birori nawe umaze kwandagara ewa niba aho ngaho ugeze. Gabanya. Umaze kwandagara rwose. Gabanya ikivuri. Sha tugende man. Umaze kwandagara rwose. Uzo ndebera tu. Kandi ngo ni icyamamare kibakomaga nuko. Umva se man, umva man, umva man. Tugende nyine. Umva man, usiga hano witonde. Hareka mwicaze hano nigende nigende. Icara ngaho nigende. Nyine icara nigende. Usiga hano hano. Asa ndaguterura. Hano hano hano. Hano, oya winterura. Winterura. Sha bifite amaze kwandagara nawe. Nyine icara nigende. Hano kwa nigende. Kwa nigende. Oya oya. Genda genda. Kwa muzi tugende ukaba wabyanze. Navuye biro, navuye biro. None nyine tugende. Ese man, oya ndekura wa babisi. Ndekura wa babisi. None tugende. Ashiti ndekura wewe. None tugende. Ndekura bene wanyu wa Babiloni. Mbego bipango. Tugende. None nyine tugende. Ndekura wa babisi. Nyine guma hagati. Guma hagati nigende. Weze uri mugabo se. Uri cyacyo kibazo cyaraye cyifashe neza utazima. Eh? Iriya babisi. Tugenda wa Babiloni n'ubundi bantu. Ngiye ibintu byo kwirirwa ngendana n'ibisinzi kuva ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu. Ibi bintu ndabirambiwe, ibi bintu ndabirambiwe, ibi bintu ndabirambiwe. Njye mbona nka stress bari kuntera. Ntuvuga ngo dutahe, ngo ugire ama ku muhanda. Tugenda usigara aho ngaho, ngende ndigendeye. Ayo ngo ndabigenza neza. Ntange kumva natari free neza mu mutwe. Reka njye kureba cya cyuki cyanjye, maze ndebe ko cyamara stress. Ubu nagiye ngewe, ubu bose ntabwo ngewe ngiye kukireba tu, ndebe ko cyamara stress. Nawe se nakora iki kintu? Ngiye kukireba none hese ubu ngubu igisinzi tubana gisigaye hariya cyonyine, gisigaye cyonyine. Reka njye kureba ko cya cyuki cyanjye kimara stress. Ngewe chérie, bimeze bite se? Sha man, mbwira man, imeze nabi. Ndashaka nze nyine, ndashaka nze tubisoze tu. Ese hari icyo kunywa? Turanywa gakize ko mageze man. Ngwino nsange hano ku muhanda tugenda. Sha ngende fresh tu, ngwino nsange ku muhanda tugenda. Iriya Babiloni wizana mu byo kuvugisha ibyana, umuntu aba yabwiriwe yanawuraye, ariko ndaje ndayemeza pe, ndaje ndakwemeza, ndakwereka umuntu. Utegereze nkaba nakubuze. Uri hehe? Uri hehe? Njye mpagaze hano ku Kivumu man. Ko nabyuwe, ndashaka kimwe cyose ufite panga. Mama yiwe. Mama wese hano muri kumwe. Mwambabariye. Oya, nta mbabazi, ni kimwe cyose. Mwambabariye. Zana, zana, zana. Mbasabye imbabazi, mu mbabarire. Imbabazi zihari. Ni ibi ngibi byonyine byo mfite. Ngaho mpereza, nta kindi kintu ufite? Ntacyo rwose, mwambabariye mukabima. Oya, ubu nta mbabazi zihari. Ni ukuri nari nje kureba chérie kandi nta telefone nsigaranye. Ushaka ahandi hantu utera amayinite muvugane. Nta nimero ziwe mfite, basi man ndebemo nimero. Hebeba. Me. Ongera, ntabwo mwumva. Me. Subiramo. Me. Subiramo. Me. Okay. Aho urabikoze. Mumbabarire. Aha nawe dushaka umutesi aho ngaho, subiramo, ntabwo mwumva. Okay. Mama yiwe. Mama we ntabwo muri kumwe aho ngaho, avana ubutesi aho ngaho, nawe njye nta mishinga mfite. Darugamba. Kandi. Wahariya hakurya iriya Kanombe. Kandi. Kwa Rutikanga. Mwene nde? Mwene Rutikanga. Ugiye mwese. Si hariya se hariya mu Kanogo. Iye sibo yo. Mu Kanogo. Sibanyu bayita mu Kanogo se? Yego. Okay, umunyesi wanyu bamwita nde? Bamwita Rukwavu. Rukwavu? Mm. Rukwavu ni izina se? Rukwavu ni uko ariryo bamwitaga kera akiri umusore. Ni iryo bamwitaga. None niryo muri karitsiye tumwita. Bamwita Mwita nde? Bamwita Kanyarutoki. Oya, ayo ntabwo ari amazina wakita umuntu we. Ni Kanyarutoki, no ku ndangamuntu yiwe niyo ariyo. Oya. Ariko Hasi vuba. Ariko Hasi. Mumba Vuba makeri, uturi n'umujura amana. Barambeshya. Kubeshya. Umwe munsi waherewe n'amarine yuzuye hejuru, bakubise gake. Bari bambonye imboga muri w'imibare. Oya. Ntabwo aho ngaho ari sawa, oya, najya kukubabarira nabwo tukora akantu kanshimisha ngurake. Ah, bamwita arimanukiye aragishaka igitego, gorazo gorazo cucuma cucuma. Ntabwo byanshimishije. Mumbabarire basi. Mubabarire? Mm. Koko se ushaka imbabazi zanjye? Mbabara umuntu wanshimisha kandi ugize ngo aracyanshimisha. Ntacyo ukorera. Ugiye kugenda udahindukiye na gato. Uhindukira utamwemeza byihuse. Toka, toka.